Reka ndeke aza birangize baduhe kumva baduhe kumva njye nawe badukatirire injyano njye njye nkubatize njyewe nkubatize mu zina rya Jesus njyewe reka twongere duhamagare Keza mugabo aramurangiye ko ntiyamenya di kanze Keza turayivuye mu kiganiro kuri Kigali 500 ni siyaka nyirango none murayizi twahuje yakamwana na Murundi umugabo wawe akeneye kumenya ukuri ngira ngo handi twakurikije igano cyagiye urahazi kwa Murundi banguka turashaka isi yose n'abanyarwanda bamenye ukuri cyane cyane n'abantu babakunda mu bikorwa by'ibibazo datuma agira umuntu ngwanga kwa Murundi kandi yari agira umuntu wica unjyana nawe urabarese katari Keza arimo bararwana banguka sibyo akurungika mu kuzimu ako se kuba vaga cyo musite ko yaho yaburese gato bari ka mumene nge naje turamenye kuri ho yaburese we yari buretse mumene mwa atara gato ya amasoko ana nyabaye nabo ngira ko yaturese nabo ngira kurwa bakunza batege 500 reka dutegereze Keza tuze kumenya ukuri uko kumeza nase kuri kundeba nabi umva siyaka icara n'umurundi icara n'umurundi yagiye n'umurundi icara n'umurundi byarangiye mwegerane mu nsobanuro w'umwateraniye inda mwegere nonye no kunyegera nsobanuro wagutinda ariko isi yanjye nakubwiye niba wenda hano ari amahoro mbone kuza nese uko mbona ushaka kurwana hano kazamubwire ke urashaka kumukora harya ngo bagore batwite ngo na waba sha urashaka kwewe umva teza cyane neza urashaka gukora iki wose kuri kurana gukoze ndagukubita iwanje kibazo nje ndya bigengera isanga Minota itanu kano kajya mana kikabona ayo wanjye urashaka kugira iki urashaka kumukubita no murugo wanjye nge ndatashye nge ngana keye minota itanu nta kikubona iwanjye ndakora se nagusigira bagize ijishwa uragenda nagugenda urukundo uzajya ugira ibintu tenye oya nyine buretse gato yubahe basi sibyo isi yose yadukurikiye kandi abarundi bagiye subujambo karimo kuvugira imbere y'urugo rwanje ariko nagwa rakoke bakunze batigaye 500 reka dutegereze ko Keza aza kubisobanura turamutegereje kuri telefone araje umugabo yatanze yaka yakagize umujinyi amahane buyakura zigafite ibiro 18 umuntu w'umugabo afite ibiro 18 umuntu w'umugabo uzi ko nk'umuko by'inshuro 8 Okay, reka dutegereze Keza. Urabinyemere ko aza tuza kumwinjira mu gipango tukamushya kiganiro. Keza nta kibazo. Nuse nubundi kari yowe. Arahasanzwe mu kino gipango. Ni we arahasanzwe. Ikara kajama ahubwo sinzi n'ukuntu kanyinjiri. Bakunze ba Kigali baretse Keza tureka tumutegereze. Ni umugore wawe wamuhamagaye yumvije katumutegeka ari bose. Sibyo? Sibyo? Ahubwo igiye numurangire neza turakarahazi. Sahazira kanongire muhamagare Keza kugira ngo mamurangi neza nago yamenye ahantu utumye n'icyo umuntu oya ntose icyo umuntu uri cyumwe umuntu ndafata nge umuntu ni cyaha bagukubita iwanyu mugabo bagukubita iwanyu ariko oya muri oya nonye kurwanya imihangana nyine iske bamubwiye arababaye rega reka ndekeze aze birangize baduhe kumva njye nawe badukatirire injyano njye njye nkubatize njyewe nkubatize mu zina rya Jesus njyewe reka twongere duhamagare Keza mugabo aramurangiye ko ntiyamenya di kanze Keza turayivuye mu kiganiro kuri Kigali 500 ni siyaka nyirango none murayizi twahuje yakamwana na Murundi umugabo wawe akeneye kumenya ukuri ngira ngo handi twakurikije igano cyagiye urahazi kwa Murundi banguka turashaka isi yose n'abanyarwanda bamenye ukuri cyane cyane n'abantu babakunda mu bikorwa by'ibibazo datuma agira umuntu ngwanga kwa Murundi kandi yari agira umuntu wica unjyana nawe urabarese katari Keza arimo bararwana banguka sibyo akurungika mu kuzimu ako se kuba vaga cyo musite ko yaho yaburetse gato bari ka mumene nge naje turamenye kuri ho yaburetse we yari buretse mumene mwa atara gato ya amasoko ana nyabaye nabo ngira ko yaturese nabo ngira kurwa bakunze batege 500 reka dutegereze Keza tuze kumenya ukuri uko kumeza yaka utegeje Keza ko na nimana wangu dutuze ndizera ko
Ariko isi yanjye nakubwiye niba wenda hano ari amahoro mbone kuza. Nese uko mbona ushaka kurwana hano. Ari cyo dushaka kumenya. Yakawageze hano gute? Kwa urumbwiye kugiye mu kazi. Waruzi uko nareba social media. Interview nabonye ikiganiro nabonye. Ngo wateye nda n'uyu murundi budusatsi kutuderede twamafuti wewe. Kunsuzugura ngewe. Ariko nyine isyane woza nyaka ariko byabaye ngombwa ko yakambira ati wamfashe nk'umwana mugore nda kandi aho kukimukora ibintu by'amafuti uko none se nindaguye ngo umuzane hano iyo twakoze ko byayo kwa yarabinse yongo nabanza ariko ngende ndumutana ariko oye nago twe oye ngiye se watanze ukuri kwa bagabaga ubwo uyu niwe mugabo wawe mwegerane ariko muri nabo baha umuntu gerageza berekana ikinyamupfura gatutuka oya ikintu so ubugambo arimo kuvuga ariwe cyangwa ariwe yagakuye kuri niba ari wowe ngewe basi nyubaha ngewe mbanze nsumva ikibazo kiri basi yaka urumunyamakuru wa Kigali 250 gicyo nchakumenye ndashaka kumenya uyu murundi niba rewe wateye umugore wanginda cyase niba ari nge wamuteyinda nta kindi nchaka niba ari uyu wamuteyinda bakomezanye ngewe mbona amahoro imbere y'abanyarwanda muri rusange ayindi problem ufite aha wenda uduyikaze ndukomeze ikiganiro ariko ngende gira ko bahane kandi tuvugisha ni karebo ni karebo n'uyu mugore rega n'uzo wamuteye ngende gira ngo ibintu byo gutongana no kurakara basi mu bigabanye noneho tuganire sibyo urashaka bitonde none se ndaba none se reka nkubwire sibyo ntago nzi ukuntu wende yageze hano yambwiye ngo agiye mu kazi ndavuga nagiye aho cyaka please ariko umva wa munyamakuru kambani umaze keze uru mugore wa murundi cyangwa uru mugore wa nyine ose sukuru washatse kumenya abagabanyije ibijamba akakubwira nyine reka nkubwire sibyo reka mbanze mureke basi kugira guhangana ngiye mbasobanurire abagore barahari umva murundi abagore barahari namukurekera ngewe namukurekera mondekera gusubana nasanze mwanze gushwana mureke gushwana ngiye ndashaka kumva ikibazo kiri hano ni iki kandi wowe si yakane wabiteye ubundi hano byagenze bite ngewe naje gusenya ngutazanze gusenya niba ashaka gukemura ibibazo arashaka gukemura ibibazo ashaka gucurujije nk'umunyamakuru ubizi kuri umugabo wanjye tubana mu nzu ushaka kumenya iki kindi utazi ubundi ushaka kumenya iki ngo nyikubwire kumbe musanzwe mu nabana ibyo nyine nawe niba utabizi uzabimenya cyangwa uzabimenya njye hano nani ijambo mumbarize nyirubwitero njye nandwo muri kunsobanura twakoranye ikiganiro uratwite kandi abantu bose bazi ko uri umugore wa yakamwana nakubajije byinshi mbwira amateka yawe n'amurundi tuzasubiramo yuko wagiye Burundi ukajya kumusura ariko ibyo nta muntu wanawabikubajije ninde ubikubajije se nyine yakarabibonye nanjye ngo kubaho umunyamaguru ngende umutemwe ngende umushayidi sibyo ikintu cya mbere kamwibarize ikibazo cya mbere murundi uramuzi ndamuzi umuzi iki ntunzi ko ari umurundi nyine nyine murundi turaziranye murundi icyo muzi turaziranye nyine ni shiti wowe ni ikibazo nyine turaziranye reka gusa kuzareka reka kurya indimi murundi ikaze kuri Kigali 250 ibana murakoze cyane uramuzi neza keza keza igira hino gatoya keza nawe reka kumuhunga mwegere ngomba kumwegere se wamuteye ndase n'uwundi kari yanje mwegere ni wamuteye akaba atuje uramuzi keza ndamuzi cyane nawe arabizi ko muzi muzi iki keza se muzi yuko
numushiri wanje twaramenyanye ubundi aransanga i Burundi araza aransura tumara ni cumwe cyose ubundi asubira mu Rwanda niko kugira gucya nanje nkasimbuka gato nkamusanga hano mu Rwanda niki ako ntunguye n'ukuntu no mujama aje kubujambo bwinshi cyane ngo keza ngo namuterinde umugore buse ibyo nibiki nane byo narenze numvise noneho na keza avuzemo ngo barabana cyose ngo barabana eske umujama niba ari umuntu w'umugabo ufite ubwenge tuzase ngusobanurira akantu mukora iki ni gute umuntu w'umugabo niba ari umugore we koko babana yaja i Burundi akajya gusura umuntu akamara icyumweru cyose ntamaze ngo agiye bimeze gute mu kuvuga ngo ngewe mu by'ukuri manage nk'umunyamakuru nge urabizi singe njya gusha droite na buri manganya ngira ngiye keza yambwiye yuko agiye gusura iwawe tambwe rero niba ukumbuye iwanyu mu rugo nta kibazo ngiye mu burenganzira agenda naho agiye gusura ingegera mu bujumba umva n'umurewe nagukwitira urumva urabona umuntu nk'uyu sinzi niba nywa n'urumogi umuntu wa madrid nk'uyu ugatinyuka wowe keza ukava iwanjye ukajya kumara n'icyumweru n'umuntu nk'uyu nabyumvishije nabyumvise nyine ukuntu byagenze njyewe nyine yakana we arabizi ntabwo nakirwa mbisubiramo ni inshuro nyinshi nagendaga musangana n'abagore sibyo ntago nigize muca inyuma ngo nkore nawe inshuro nyinshi wagendaga usangana n'abagore noneho ubwo ni kimwe ku kindi wanyeretse yuko nawe bishoboka si watujara gusobanurira ngo numva ubujambo bwakurenze ubujambo nonza arebyesha urimo urumva njyewe ikintu nshaka gusobanura ni kimwe nyine mu rundi twaramenye nk'uko wamenye na nyine n'umuntu bisanzwe duhurira ku mbuga nyine sibyo turamenya nara turaganira noneho warangije ubwo wenda ikintu ntahakana ni uko twahuye nyine sibyo twaramenyanye tuba inshuti nyine tumenyera muri cya gihe yakano yanshaga nyuma musangana n'abagore ubwo nyine wenda sinavuga wenda ko ari ukumuca inyuma sinzi uko nabyita ariko ntabwo ari ukuvuga ngo nagiye ngiye kugira ngo wenda mubabaze noneho rero murana murundi murundi arambwira ati ngiye nimusanga i Burundi ariko nyine akambabarire nyine ariko nyine nzi Burundi sibyo nzi Burundi ngiyeyo nyine njya kumusura nyine urumva niko akundi wenda umugabo aba yakubabaje nagukora ibintu bitari byo noneho ukavuga ati basi kujya nanjye niruhure mu mutwe nkanjye wenda nganire n'umuntu sibyo njyewe inda ni iyande njye nicyo nshaka gusa nta kintu inda ni iyande inda twite ni iyande reka ngiye kubisubiza nyine aho mwahura ibyo birabareba tubwire inda ni iyande wagiye buri numara y'icyumweru yegoboye yego murundi mwararyamye mwaryamanye njyewe nyine nagiye kumusura kubera yaribanaga sinari kurara he ariko njye yakambabarira mwinyesebe inshuro zingahe yaguciye inyuma mubabariye ariko nyine nge ubundi nawe arabizi nawe ibintu yankoreye sibyo rero uburetse nkubwire siyaka umva wa munyamakuru banza unyumve kunci inyuma nta kibazo ni nk'uko n'undi wese yabikora nanjye narabikoze nawe niba yarabikoze icyo nshakumye gusa inda twite ni iya murundi cyangwa ni iya yakamwana ni icyo cyonyine gusa tuzanye nabigusubiza njyewe nyine nyine reka mbangira nk'umuntu mukuru bivuga nyine kandi ntabwo turi mu rukiko nta kibazo ni ukuvuga nyine ukuntu ibintu byagenze nyine kuvuga nyine murundi twarakunze reka kurya indimi mvuge isukuri nsubije amajambo nyine ni ukuvuga ngo njyewe sibyo njyewe kuba wenda kuba mu rundi twarakundanye sibyo
Nina wenda ukundana nabo natwe dukundana nabandi benshi ninde wagutenda ati Siako no muje amadaga gabanyije amajambo genda musohora ibiganiro birahagarara. Oya tucene mu mwe nubwiyonye. Natuze bamwuko kurashaka kumenya tari uko naho ndagusohora kandi kunabye. Ungeze ku mpande ngukubitire kuri kabu. Urebeje durarira hari mu cangaye. Nane sono. Mama no. Nige bura no hanzu tanangize rira. Amaze ngakudundira niwa. Ugire intego. Keza soba nureka guterenya abantu. Ndani ya kama. Njewe ikintu nababwiye cyo cyabaye ko byagaragaye. Njewe ikintu navuga ni kimwe. Yakangiyewe ibintu byose umenye aha umbabarire sibyo nago nabikoze kugira ngo mwabaze. Temenye ibyo. Vuga niba indari yaje wagiye gusura mu rundo twite cyangwa se nakubwira itariki n'amezi maze wundura bimenye. Wa mugana. Nakubwira itariki yazi wanje n'amezi ndi maze wundura bimenye. Bagiye ryana no. Ndiye ibintu nuko ngiye kintu nshaka gukemura ndi kugira ngo hagati yanyu mwumvikane rero ndi kubona mudashaka kumvikana uyu mwana mfite ngiye ikibazo n'uyu mwana se ko afite se mwana afite se none se uko bizara undi mugombana nawe undi mugombana nawe yewe kumbubana n'umugabo yewe kumbubana n'uyu mugabo Chendo mbaje no komerwa. Umwana subaye muru. Kandi bari kwenda. Umwana kwa ruwaje byo byo no wanje. Afazari na nashira ko namafaranga noneho. Bakajya gupima neza. Eh. Nasije je uva ku umwana twitari uwa. Nise niba tari wanje subira inyumure bikiganiro twakozanga. Ntago yabyemeje. Njewe kintu nshaka kubasaba. Nise ikiganiro gitari. Bugishi kuri niba yagisura ka gute. Uyu murundi rero sizi niba nuziye mu mutwe. Ngo ikiganiro bakoze. Nase ikiganiro gitari. Kintu nshaze kumubwira. Navugisha kuri niba aragasura urimo kumureba. Avugisha kuri umugore wanje avuze yuko ari umuteye. Umugore wawe. Ahubwo wowe yaje kugusura twi. Waramuteye. Ahubwo wowe wigira ngo indaniya. Ariko muri rusange keza. Wagiye kwipimisha na Murundi. Murundi se. Murundi twagiyeyo vuba ntago twagiye. Twagiye musanga reka twite ndo. Twagiye kwa. Yego, ngeza buretse gato. Musanga twite ndo muhongo yego. We. Koko se. Njyewe ikintu nshaka kugira ngo ikintu nshaka nuko nyine mwumvikana kandi njyewe ndafite niyo mugabo tu nase umugabo tubana none ubusa niyo umugabo mbana nawe ako buri tuvugisha ukuri uyu mugabo ari baramubagabo batera inda cyangwa gusanga ari umugore wawe ariko inda se yawe oyo ako ni mwongere guserera mwongere kurwana njyewe n'imbabazi kandi umva rero dukemura ibibazo aho wira ngo twirirwe umwana nuwa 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 ni mugore na urabona ururimi afite harimo utuntu tumeze nka cross ari kugenda kurusinga ngo nizuse so nokuvuga ngo keza ndakubwiye ngo so vuze ngo turaje gupimisha nange ndashyira amafaranga harya bapima ngo ni kuri SNS ni SRS One stop center. One stop center. Bacangahe. Muri magana ngahe ndemezanye shyireho. Tumenye umwana nuwane. Wawe riko umwana mama. Nase kuki wagiye kwivumisha none mugaba. Ariko kuri kuva mu bandi n'uwanjye ari ukare. Kigira ubujambo bwinshi. Wigatinya kano kajama mana. We ngiye ukore bugishukuri. Tangukuri bibaye ngombwa turacha amafaranga tugende dupime utanzi turu ntago haba kijyanye ariko kuvuga ngo umwana nubande niba ari wa murundi nubwana mubyara twamurera yamara gukurukamo mwaka mujyanye wunderera nkande wowe eh ndirana mwongere kurwana basi mwongere kurwana
ndakurya bagisanura renga kilometre usaga tuza nakoze umunaka iko kugo mu mugongo kandi kubona gatuza n'umugongo biri kumwe se waretse kumukora wowe ndana mu bwanga mabuja ngiye icyo ngubwe cyo siyaka urabona ibintu ibintu kuzuza sha nje nyine nababwiye njewe zamurije twitine mu hongo Jewe ikintu ndi nimerindira ngusobanure Jewe icyo bavuga cyose nago nyita ariko yakubu n'ubuzima umwana yabuze se muri make nago umwana yabuze se kuko isara hari ise ninde ni wowe nasara undi mugabo mbara nawe mu nzu niba ko oya bunetse mbanze nkubwiye niba ukundanye n'umuntu bundi se uko ukundanye n'umuntu wese ni kumutera inda cyangwa abantu abagore bose mwakundanye wowe murundi wamuhaye kangana murundi wamuhaye inshuruzinga Cyumweru cyose nabitekereza tamwe. Cyumweru. Buri munsi umuntu. Cyumweru kwari cyinshi mu. Ngewe ikintu ushaka kukubwira basi ngewe ibintu menye umbabarire kubera yuko uri umugabo tubana mu nzu nago nshaka yuko wenda havuka ibindi bibazo. Basi. Kaduza mubwire ke. Urashaka kumukora? Ndakurasena gusigira bagize ijisho. Uragenda nakugenda. Uragenda nakugenda inzira yakuzanya iwe. Ndakura mukinga. Nena kurya bagize yo nakudunda no. Shaka. Shaka. Genda giye. Ura mugore ndakubwiye ngo. Ura mugore keza. Warya ngo ni keza wayaka. Keza mundo. Erizo. Utayi bujumbura kwa murundi. Yako. Я как? Kore nyine niba bateje bibaza ariko cyakora keze reka kurira nago ngukoraho aho ugira ngo nge muri ibungo no kubisa umugore utwite reka kwirizwa nge nago ngukoraho ariko amahirwe yanyu musigaranye tujye kujya ku gipimo tumenye ngo uwo mwana ni uwandi nta kindi keze uzabyemera tamko duta uzabyemera ese wa mutwe garuka turi wa muzanye wa muntu ariko ni wa muhamagara ariko ni wa muhamagara ariko nawe mbabari ndafite se mugusigire se ndafite se ushaka gusigarana n'umurundi oya Сигарану. Gatipe nubwo ibugambo gambanye ubugambo. Burana mukubiti kavamo kandi nawe wabigenderamo. Azo nawe mukubiti kantika. Keze yangana. Eki. Wa mukubiti ugaca ukaja. Ndako tambuka tugende. Fungura igipe utaje tugende. Ikigaragara cyo. Keze nawe. Nakubwiye ngo fungura igipangu tsoke ngende. Amajambi biki. Ngiye ikintu nshaka kuvuga nuko nshaka nyine ko bose bumvikana. Oya wowe ibyago uzagira nuko nzasanga umwana utaruwa. Ugeze kumwe ngo uhite ukomeza bujuru. Kumwe ngo harute. Uhite utaye bujuru. Oya re. Sina no kubona iki. Cyo. Nago nakora ku generalite na nayo ikora kuza uko ni yanjye. Ngewe okay. Na kizere na n'umufite rwose urumva umuntu bamaranye icyumweru urumva nge bya mikizere gwa. Icyemezo kizaturuka kwa muganga. Reka mbanze nkubwire niba bemeye ko bashaka gupimisha kugira ngo basi yakamenye ko umwana ari uwe kandi nzi ko n'icyo gisubizo kizaboneka. Nta kibazo azajya apimisha icyo nti nuko azasanga umwana. Harya ngo bapima ngo kuri tu. One stop center. Ufite amafaranga wowe amurundi. Kabarundi bagira amafaranga. Ikibazo cy'amafaranga ryari wanje. Tugende. Amafaranga mfite.
nushakushye akonze ba Kigali 500 ngira ngo reka munyemerere dusubikire hano mu byabaye mwabonye gusa iyo twabonye nuko keza afite indimi nyinshi nago gusubiza no gusobanura byamunaniye nuko yumvije nyine ko yakayagiye kwa murundi akanga kuba yateza ikibazo akabwatireka ngamagambo makeya reka tuzakurikirane uko gahunda zimeze cyakora nsanga umwana ruwa ukomezanya na keza mwajya Kampala mwaba hano mu Rwanda mwajya Kinshasa muzakomeza keza nagushimiye niyo mahirwe yanyu musigara just finish so manager naenda gushimiye cyane kubona unyereka kwa murundi so ikibazo kizakimurwa na muganga doctor nuzambwiza kuri ni umwana ruwanje cyangwa niba ruwa murundi just finish cyo bavuze birahagije ciao nagukubitiri wawe we keba umenye gahunda ko zigenza gahunda ndayibonye ariko kara kagabo yakirute wabwiye ko wateye na umwana twitaro wawe cyaje twe turi kumwe baravuze ati umwana wenda tuzamuke katoya yagiye n'umugabo hanyuma abakunzi cyane cyane abarundi bagusapotinze cyane bavuga ngo uzabashyira umwana oya none umwana ni uwanje umwana ni uwanje no wayo guteka yarabyemeje keza ariko abonye umugabo tujya kwa muganga ibipimo twakuye kwa muganga we nago nayo kweretse ukayibona gatoya twicara no gatoya nyine ikura birangiye bakunze ba Kigali 500 subscribe like share ndetse na comment tuganirize uyu muryango mure byinshi mushora kugiramo inama murundi turimo turasoza baratashye turasigaranye nkuko rwagira urugendo rukomeye kwansabye ko nzaguza na keza nkabikora nanone yakakambwa ati nyine kumenya wantere umugore nda keza ati mugabo wanje umwana no wawe kandi nawe yarakubwiye ngo umwana no wawe keza yarabimbwiye cyane kandi nawe kupimo twavanye kwa muganga ndakeka ejo bundi aho duheruka nawe arabibonye soho nyese ka twitabwo n'umuhungu kose ikindi kizaza kibyemeza n'iki atari cyo ngicyo ahubwo abarundi umwuzu kuragiye koza tuvuge keza impamvu abwiye murundi nako yakakumwana aruwe no kwabuze igisubizo kizima dusubiriza koko biragaragara yuko bashobora kuba barabana tubarabana ariko keza ntago ari capable yo kubana na yaga ni bya bintu nyene byo kumubesha ya yatinye agacure ke wenda nibagira mu rugo baraza kubifata gute arabwimye ariko nubwo amwimye nawe wabibonye ntago ari tayari kumubwira ngo inda niye koko ehagaritse keza agira ati yaka basumbabarire kubyumviye hano munyira bwenyengezaye nk'agashaka gusanisha iki ico yashatse kugaragaza nuko yamuciye inyuma jico nabonye co birashoboka kujya mu jama akaba wenda arigeze ku mugabo we cyase akaba n'umugabo we ariko nabwa mukunda none batamukunda akamenye ukuri ko ibintu byabereye hanze agomba kumusaba ikigongwe yego tuma turagira ku musozo w'ikiganiro namenye amakuru ko buri minsi atatu ngo werekeze i Burundi uragenda ujyanye na Gakeza nk'uko wabivugaga uragenda uzagaruka kumureba cyangwa uragenda uzagaruka muri projet za filime muri Morikina muri Marafiki Style 500 ubu kubera utuntu tw'utubazo tubaye hagati yanje na Keza na Kaya Gatipe ndaje nsimbukira i Burundi ntunganye utuntu nzabangiye gutunganya ariko ndacangaruka ubundi dukomeze projet za Marafiki Style 250 ibikorwa birahari byinshi cyane dukomeze dukora kandi nacyo ibintu byanje na Keza na Yaka ni ibintu bisanzwe kuko Keza indafite ni yanje nawe yakawe Yaka ni yakanyene naho uramuzi n'umusazi bya twumvishe Keza yabuze ibisubizo bizima so ya projet ya filimi igiye kuzajya cyangwa comedy itambika kuri Kigali 500 yawe na Juma ndetse nanyi nzaba ndimo na Keza zaba arimo n'abandi basitari bajya batandukanye imeze bite kugira ngo dukomeze tubabwire coming soon ahigeze bantu coming soon mu minsi mike nk'ejo cyangwa se ejo dushobora kuyibereka kuri Kigali 250 hari filime nziza cyane hari comedy nziza cyane zikinywe neza ziba zirimo Keza arimo isi ya manager nk'icyamamare Juma murundi ariwe jewe ubundi twatwiki hashe tuzatwika mugani w'ikinyarwanda uri mvute ubuno nanga tuvugana kubyibone hano ubu kina kibazo mfite na kibazo mfite kubera ko ibintu ni ibintu biri simple n'ibintu biri simple Keza yaraje aransura ibyo nakoze narakoze kandi ndabizi neza ntago kuno umwe nakiyumvisha kandi atari yanje banacyagiye tubasigana bari byakozwe ese byabura ntago byobura tugomba kubikora koko kuko ibyakozwe mbere nibyo byinshi ubwo ibyo twakoranye nyuma n'ibintu bisanzwe cyane yakano gambera ari umubanyi maso yaka
yakanjana kabona ari yikina nyine nk'ibyo ari kina ngo yankubita ibiro 18 ngo yakwita umuntu umugabo twabona umutero ushira hejuru n'umuntu muto cyane uriya n'umuntu muto cyane ariko nanone cyo nakubwira ubonye ko imbaraga zikomeye ziba zikomeye cyane hagati umugore n'umugabo imbaraga birakaze birakaze kubera ko kagati pe kigaragara cyo uriya mukobwa karamukunda cyane kuri kamukunda cyane biragaragara ko yakemera kitana no mu mazi agafa so reka tugushimire ikiganiro duhaye ndetse ni mutarasi Burundi tuzaganira kandi dukeneye kuzabona impinduka yawe hagati yawe na yakamwana nkumvikana ibana bigomba kugaragara vuba cyane ahubwo vuba kindi nacyo asante sana ku bantu bakurikirana kino kiganiro mbibutsa gukora subscribe kuri Kigali 250 gasimbukira kuri Marafiki Style 250 hose dufiteho ibintu byinshi cyane ducishaho urabo dufashije nujaye ugakora subscribe like comment n'indi byose asante sana wakoze cyane Yes, mwakoze cyane. Mwanakoze mwe mwese mwe mudukurikiye kuri Kigali 500. Of course mwenye nitwa Cheka tu isaka manaje dukina n'abantu kina nababibi wabo. Kuri kamera ni kumwe na Deni izere ko kandi amashusho meza mukomeje kuyabona. Dushimira abantu bari mu ntara zose z'igihugu cyane cyane abantu bakomeje kuduhamagara bari muri Nyagatare, abantu bakomeje kuduhamagara bari Gisenyi, abantu bari South Africa, abantu bari Johannesburg, mujya Johannesburg, abantu muri America muri Los Angeles, n'abantu bari i Bugande, abantu bari mu birwa bya Komori namwe twabibonye ko mwadukurikiye cyane. Hari abantu nibagiye gushimira abarundi bene wacu bari gukurikirana ibintu byanje cyane mbashije kubashimira Imana ibahezagira. Mukomeze mukurikirana umuhungu wanyu mu Burundi turebe ko yagira agera. Asante sana abanyarwanda mukurikirana Kigali 250 Marafiki Sale 250 mukomeze mudushyigikire kubera mwebwe tuzagera kure. Mukomeze namwe mudushyigikire cyane cyane Sharp Randy the promoter ebana Randy the promoter umunyamakuru mwiza cyane mu Burundi Randy kude shop musaza akurikira Kigali 250 Randy Kigali 250 akurikira cyane cyongereho isi ya manager ndikubona Randy ebana uvumura nako uvumuzi nyayo mu Rwanda naragushimiye feedback ze narazibonye kandi dukomeze du supportingane kugira ngo dukomeze tuzamure ibibera kuri iyi si muri rusange tugenda tubona buri munsi cyo kuri iki kiganiro kiye kurikira iki ngiki